Umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi akaba yasohoye urutonde rurerure rw'abakinnyi bazifashishwa mu mikino ibiri. Ni imikino ikomeye cyane yo gushaka itike yo kwerekeza mu gikombe cy'isi cyo mu mwaka wa 2026, aho muri imikino y'u Rwanda ndavuga ikipe y'igihugu Amavubi izahura n'ikipe ya Benin ndetse na Lesotho. Ingiyi ni imikino ikomeye cyane kubera ko aya makipe yombi arimo arashaka itike. Yombi arifuza nyine kuba yabona itike izakomeza. So umutoza rero akaba yeso urutonde rutariho amazina y'abakinnyi bakomeye barimo nka Rwatubyaye Abdul. Abantu benshi bari kugenda bagarukaho bavuga bati umusore rwose iyo bamuhamagara ari umusaruro yari gutanga. So kuri uru rutonde rero hakaba harimo Ntwari Fiacre, Wensen Maxime, Hakizimana Adolphe, Ombolenga Fitina, Byiringiro Gilbert, Niyomugabo Claude, Imanishimwe Emmanuel, Musinzi Ange ndetse na Manzi Thierry. Hakaba harimo kandi Niyigena Clement, Nshimiyimana Yunus, Diran, George, Francis, Bizimana Djihad ndetse na Ruboneka Jean Bosco. Hakaba harimo Mugisha Bonheur, Rubanguka Steve, Sibomana Patrick, Mugisha Gilbert, Lafaya Yolk ndetse na Sahab Hakim, Muhire Kevin, Samuel Leopold, Inshuti Innocent ndetse na Gito Guartin na Kwizera George. Abantu bagiye batandukanye rero bagiye batanga ibitekerezo byinshi kuri uru rutonde uyu mutoza aje kubasohora, harimo nk'uyu mugabo witwa Jacques yasese cyane nyuma yo kubona ko Savio arimo ati Savio mu gihe witwa Manirafasha Alphonse yagize ati Elijah ibyangombwa bye bimwemerera bya Burundi ntibiraboneka. Mu gihe witwa Amos yagize ati Rwatubyaye ko atahamagawe kandi ari ikintu kinini cyane yafashe ikipe. Witwa Irakarama Patrick ati umutoza arakaramba, abakinnyi ndabona bazatanga umusaruro. Pazo Avero Santos ati nakasa mutwe ndakurahiye Rwatubyaye ari hema nawe bagire gutya birukane muajiri ubuse yewe. Ni comments nyine z'abafana b'Amavubi. Nawe diwe comment ukurikije urutonde rw'ikipe y'igihugu Amavubi urabona zitwara neza? Comment yawe yishyira umunsi then uhita unakora subscribe kuri wowe turakora subscribe.